none ni ku cyumweru tariki ya 20 z'ukwezi kwa gatandatu umwaka w'2021 tugeze ku cyumweru cya 12 gisanzwe umwaka B. Amasomo tuziya duteguriye, isomo rya mbere turarisanga mu gitabo cya Yobu umutwe wa 38 umurongo wa mbere no kuva ku murongo wa 8 kugeza ku murongo wa 11. Zaburi tuzirikana ni Zaburi 107. Isomo rya kabiri turarisanga mu ibaruwa ya kabiri Pawulo umutagatifu yandikiye Abanyakorinti umutwe wa 5 kuva ku murongo wa 14 kugeza ku murongo wa 17. Ivanjiri ni ivanjiri yanditswe na mutagatifu Mariko umutwe wa 4 kuva ku murongo wa 35 kugeza ku murongo wa 41. Bakristo bavandimwe, amasomo matagatifu tuzirikana kuri iki cyumweru aratwereka ko Imana twemera ari Imana ishobora byose, ku buryo ibiriho byose mu ijuru no mu isi ari ibigenga. Mu biremwa byose biriho, ikiremwa muntu ni ikiremwa cya mbere cyahiriwe no kuba Imana iteye ukwiri, kuko ubushobozi bw'Imana bubereyeho kurengera mbere na mbere muntu. Ni nayo mpamvu Imana igiye kurema muntu yamurenye mu ishusho yayo, maze ikamuha ububasha bumushoboza kugenga ibindi biremwa mu izina ryayo, kuko tubisanga mu gitabo cy'Intangiriro ahavuga ngo nuko Imana irema muntu mu ishusho ryayo, imurema mu ishusho ry'Imana ibarema ari umugabo n'umugore. Tubisanga mu gitabo cy'Intangiriro umutwe wa mbere umurongo wa 27. Bakristo bavandimwe, impano y'ukwemera ifasha muntu guhora yiringiye ko iyo Mana idashobora na rimwe kumutererana mu rugamba rw'ubuzima yamushyizemo ku bushake bwayo, ibitewe n'urukundo rwayo rutagira umupaka. Mu isomo rya mbere ry'uyu munsi dusanga mu gitabo cya Yobu, nyuma y'ibihe by'umunezero uvanze n'ingorane uwo Yobu yahuye na byo mu buzima, maze akagera aho yinubira ibyago kubera ko akeka ko Imana yamutereranye, Imana iramusubiza imwibutsa ko itigeze ihinduka muri kamere yayo, kuko ihora ari Imana ishobora byose kandi igakorana byose impuhwe n'ubushobozi birenze ibya muntu. Kuba Imana ariyo yaremye inyanja ikayigenera imbibi ni kimwe mu bigaragaza ubuhangange bwayo. Aha twibuke ko mu myemerere ya Kiyahudi n'abaturanyi babo mu gihe cya Yezu na mbere yaho, batinyaga inyanja cyane, bakayifata nk'indibiri ya sekibi n'amashitani agomera Imana. Umwanditsi w'igitabo cya Yobu rero aributsa ko nyamara uko byamera kose Imana itegeka byose, byaba ibyo mu ijuru, ibyo mu nyanja, ibyo ku butaka n'iby'ikuzimu. Niyo mpamvu ntacyo yoba akwiye kwitwaza ngo yihakane Imana, kuko ariyitanga kandi kwisubiza. Ikwiye rero guhora isingizwa no gushimirwa muri byose. Ibyabaye kuri Yobu bikwiye kwigisha abantu b'ibihe byose ko nta gikwiye kuba urwitwazo rwo guhunga Imana no kuyihakana. Zaburi idufasha kwitiriza isomo rya mbere, iradushishikariza guhora tuzirikana iyo neza y'Imana, maze tukarangwa no guhora tuyishimira impuhwe zayo n'ibitangaza ikorera bene muntu. Kandi ni koko birakwiye kandi biratunganye guhora dushimira Imana, kuko ibyo muntu ashobora kwishimira byose bishingiye ku byo Imana yaremye. Ndagira ngo dufate nk'ingero za bimwe mu bishimisha umuntu, maze izo ngero tuzisesengure. Turamutse tuzisesenguye mu kuri, turasanga ibyo byose twishimira bishoboka kuko Imana ariyo yatanze bituma bishoboka. Dufate nk'urugero, muri iki gihe turishimira ikoranabuhanga mu itumanaho na tekinoloji. Nyamara ubwenge muntu akoresha muri ubwo buhanga abukesha yamuremye ikamurema mu ishusho yayo.
tujye twibaza impamvu nta giti nta gisimba gishobora kugenga ibindi biremwa. Ni Imana yabigennye ityo. Iryo ni ishema rya muntu ugomba guhora ashimira Imana yamugiriye icyizere kingana gutyo. Twishimira ko twubatse amazu meza, tukubaka imihanda myiza ikomeye, tugakora indege, tugakora imodoka n'ibindi. Nyamara ibi byose bikunda kuko tubikora dukoresheje bwa bwenge Imana yaduhaye, maze tukifashisha amazi, ubutaka, amabuye, umusenyi, umwuka n'ibindi byahanzwe n'Imana. Icyo twita mu Gifaransa matière première twifashisha ngo tugere ku byiza tugeraho tukabyishimira, ni Imana yabitanze. Nta gikwiye rero kutubuza gushimira Imana. Mu isomo rya kabiri ry'uyu munsi dusanga mu ibaruwa ya kabiri mutatu Pawulo intumwa yandikiye Abanyakorinti, aratwibutsa ko urwo rukundo ruhebuje Imana ikunda abantu rwigaragariza by'agahebuzo muri Kristo, umwana w'Imana nzima usangiye kamere na Se hamwe n'Roho Mutagatifu. Yezu wafiriye abantu ku musaraba akabacungura, akabunga n'Imana, akabahindura bashya. Ibyo Pawulo akabyandika agira ati, umuntu wese uri muri Kristo yabaye ikiremwa gishya, ibishaje byarayoyotse, none ngaha byose bihindutse bishya. Turabisanga mu ibaruwa ya kabiri Pawulo yandikiye Abanyakorinti, umutwe wa 5 umurongo wa 17. Ni bwa bubasha bw'Imana butagira ikibunanira. Ubwo bubasha bw'Imana nibwo bwashoboye no gutsinda intege nkeya za muntu, bubigishije impuhwe n'urukundo byigaragariza muri Yesu Kristo, wakirishije bene muntu urupfu n'izuka bye. Ububasha bwadukijije inkeke y'icyaha n'urupfu, bwabura bute kudukiza inkeke y'inzara, inkeke y'ubukene, inkeke y'imitingito, akarengane kava ku bantu, ubusumbane, ibyorezo nka coronavirus n'ibindi. Urukundo rwa Kristo niruduhibikanye, maze urebe ngo turatsinda gakahava tubikesha ububasha bw'Imana bukorera mu bayikunda by'ukuri. Kandi koko byose bihera abakunda Imana. Bakristu bavandimwe, ivanjili yanditswe na Mariko tuzirikana kuri iki cyumweru iratwereka Yezu ushishikajwe no kubohora abantu ubutaruhuka amanywa n'ijoro. Ku manywa yiriwe yigisha imbaga y'abantu bicaye ku butaka imusozi, mu ijoro ararwana n'imiyaga y'inyanja ishaka guhungabanya abigishwa be. Ibi byiciro byose by'abantu Yezu yitangira ataruhuka bikeneye kumenya by'ukuri Imana soko y'imbaraga n'ububasha bibeshaho umuntu ubu n'iteka ryose. Kumenya Imana by'ukuri ni ukwemera ko iduhora hafi muri byose, kandi tukamenya kuyihungiraho mbere yo gutekereza ko hari ahandi hari ubushobozi kuyisumba. Abigishwa bari mu bwato hamwe na Yezu nabo bagize igishuko cyo kwiringira imbaraga zabo kurusha iza Yezu, kandi Yezu ari Imana turi kumwe. Icyo cyabaye ikimenyetso ko ukwemera kwabo kwari kukiri gukeya. Bavandimwe, twebwe abemera muri iki gihe duharanire kuba abahamya b'uko Yezu atatereranye isi y'iki gihe. Twemere kwitangira amanywa n'ijoro, twitange twitangira abandi, twitange twigisha bose kumenya Imana, icyiza kibaho, kandi tubamenyeshe ko iyo Mana ari icyiza kandi igashobora byose. Ku manywa na nijoro tube hafi y'abantu bahangayitse kubera ibibazo binyuranye kuri iyi si, tube hafi y'abajahajwe n'uburwayi, dutabara abashonje amanywa n'ijoro, dusura imfungwa amanywa n'ijoro, duharanire guteza imbere abakennye, duharanire kunga abafite icyo bapfa, duharanire ubutabera mu bantu amanywa n'ijoro, n'ibindi byose bigaragaza ko mu Kristo hari igisubizo cy'ibibazo byugarije isi. Ibi byose tubiharaniye amanywa n'ijoro. Yezu atwigisha ko ukwemera kwacu gushobora kwimura imisozi. Nitwemere guhorana na Yezu, maze ukwemera kwacu kwimura urwango mu bantu, gusenya amacakubiri,
gutsemba ubusambo n'ingeso mbi zose. Bakristo bavandimwe, muri uyu mwaka Papa Francisco yageneye Mutagatifu Yozefu umurinzi wa Kiliziya, twiyambaze uwo mutagatifu adutera umwete wo kwegurira ugushaka kwacu Imana y'umugenga wa byose. Yezu uri rwagati muri twe muri Kiliziya, by'umwihariko mu isakramentu ry'Ukaristiya, nadutera imbaraga zo guhindura isi duhereye aho tuba kenshi. Muri diyosezi yacu ya Nyundo, turi mu isabukuru y'imyaka 20 dushoje sinodi, yadufashije guhiga ko muri Yezu Kristu turi abavandimwe ba bose, kuko turi bene Imana Data wa twese uri mu ijuru. Dusabe Yezu dutsindire imiyaga yose yatubuza gukomera ku ntego twiyemeje yo kubaka ubuvandimwe mu bantu. Imana yacu yatwihaye ikaturemana urukundo, ikaducungura muri Yezu Kristu, iragahora isingizwa ubu n'iteka ryose. Amina. Mwese mbifurije icyumweru cyiza cyo gukomera kuri Yezu. Ndi Padiri Hatanga Imbabazi Eli, umupadiri wa Diyosezi ya Nyundo. Murakoze.